turagarutse rero ni nyuma yo gutumikira abadutumye ndetse tugakurikira n'inshamake za siporo twababwiye ko turi buze kuza ko turi kumwe rero na Albert Gakwaya akatugezaho ku bintu bigiye bitandukanye. Albert, kaze muri BTN TV. Murakoze cyane. Nabonye rwose turakwakiriye cyane. Ndabishimiye. ngira ngo wenda Albert yatangira yibwira n'abantu badukurikiye ubwo twasanze azi ibintu byinshi cyane ku buryo uzi ko wanditse ukaruha nshobora kumuvuga njyewe nkamuvuga igice byaba byiza we yihuse ntukavuga umuntu igice nibi nitwa Gakwaya Albert nkaba ndi umushakashatsi nkaba n'umuntu wize yiga imitekerereze imyitwarire n'imikorere na nkaba nyuma yaho narakoze icyiciro nanone cyitwa terapi yo kuvura ndetse no gufasha cyangwa se kunoza urukundo kugera ku ndunduro inogeye bombi ni ukuvuga ngo abo bitanogera baratugana tukagira icyo dukora nyuma njya mu cyiciro cyitwa kuvurisha igamitekereje ndavuga nyine psychology mu icyiciro ishami ryacyo cyitwa icyo bita psychanalyse rishingiye ku mugore w'umupsychiatre witwaga Karen Orney nkaba rero ari ibyo ndimo mbimazemo igihe ndumva nta kinama kugera kugeza Albert uzi ibintu byinshi ariko twebwe ibi tugenza hano wenda uyu munsi tuzafata n'umwanya wundi tugane no ku bindi bigiye bitandukanye. Kuri uyu mwanya mu Rwanda hari ikibazo kijyanye no kwiyahura umunsi ku munsi turi kumva abantu barimo bariyambura ubuzima, hari abo bimenyekana hari n'abo bitamenyekana, yewe hari n'ababigerageza wenda ntibahire bikarangira badapfuye. Ikindi kibazo dufite ni ukwicana hagati mu miryango. Ejo n'umugabo wishe umugore we, imanza zihora zisomwa buri munsi hano uko tuje mu kiganiro byanga bikunza dufite bamwe bicanye mu muryango hagati y'umuryango byararenze. Noneho ejo bundi twumvise umwana wishe umubyeyi we, icyo nacyo ni ikindi kibazo abantu bakibaza niye mpamvu ibintu nk'ibi byatangiye gufata intera. Wenda turaza guhera ku cyo kwiyahura uko nk'urugero hano imbere yacu urabona ko hari umugabo wasanzwe mu mugozi yiyahuye Kicukiro, hakeka ko ari amakimbirane afitanye n'umugore we ko yasize n'urwandiko avuga yuko ari ibibazo yari afitanye n'umugore. ngira ngo mbere yo kwenda komeza dufite insanganyamatsiko ivuga iti ni kuki abantu bakomeje gukora ibintu bishobora kuba byakira ubuzima bwabo mu kaga cyangwa se bishobora kuba byabageza ku kwiyahura, kuko buri gihe uko dusomye cyangwa se dukoze inkuru z'umuntu wiyahuye hasi haba hari itegeko rivuga yuko ashobora kuba yafungwa igihe runaka, akenshi babakatira ubwo n'uwabigerageje uwo bitahiye uwo n'uwiyahuye. Noneho iyo umugore cyangwa umugabo yishe umugore we akatirwa burundu, buri gihe turibaza ni kuki wa mugani umuntu akora ikintu gishobora gutuma umugore waramwishe abana be abagize imfubyi ko agiye gufungwa wenda plus de 25 ans. Bongo ubaye udafite umubyeyi wawe imyaka 25 ni nkaho uba ntawe ufite. None iyo anafunzwe ko yishe mama wawe cyangwa yishe papa wawe ni hafi yuko ntawe ufite n'ubundi. Ni kuki iki kirimo kirabitera mwebwe iyo mugenekereje mu mushakashatsi mwagiye mukora umunsi ku wundi, ibyo bintu biterwa n'iki? Kenshi na kenshi uretse ko nigeze no kugira ikiganiro mu myaka ishize cyangwa 3 cyitwa kwiyahura by'ubwabyo muri televiziyo muri antenne nationale, nabyo nsa nkaho mbivuga ariko reka nsa wenda nkubisobanura. Ikintu cyitwa kwiyahura ntabwo umuntu yaza gutongana n'umuntu utugenda wikureho ubuzima cyangwa wiyahure yice cyangwa se bisaba ko habamo bibari nk'indobo yuzuye amazi, noneho akantu kagatonyanga gato kakaza kakarengera wabo imediate. Noneho hari kwiyahura, ubundi kwiyahura hari ibintu byitwa kwikuraho ubuzima, so kwiyahura gusa hari biri direct biri byako kanya, hari n'ibire indirect, donc bigenda gahoro gahoro nko kujya gushaka gutwara imodoka nabi, kujya gushaka abantu uko babandi bo ku muhanda batega abagabo kandi uko bashobora kugutera indwara zishobora kukuganisha mu rupfu, gutinyuka
gutuka cyangwa kwa agresa cyangwa gukora ibibujijwe n'amategeko igihugu kigenderaho uzi ko neza ubushinzwe ayo mategeko ashobora gufite ukuntu ashobora kuza akaba wenda yakoresha ingufu ahabwa n'igihugu cyangwa se ahabwa noneho se cyangwa se gukora ibindi bintu nko kwiyahuza ibihinduramikorere isanzwe y'umutwe ndavuga ibiyobyabwenge n'ibindi nk'ibyo iyo bikoresha cyane kenshi bigenda bikwica gahoro gahoro noneho hakaba no kugerageza nyine ibyangombwa biganisha kwita gupfa icyo bita tentative de suicide kugerageza kwiyahura icyo gihe ntabwo ibitekerezo biba byari byakabaye neza byo kubikora ariko hakaba n'ibindi noneho byitwa noneho kugerageza ukihamya ukiyica burundu hakaba rero n'ibindi byo bituruka ku ndwara zo mu mutwe byitwa za automutilation kwikupa kwigira gutyo ukikuramo hariho bitema ukikuramo amaraso n'utundi twinshi utu tuntu rero iyo ubirebye ntabwo umuntu bipfa kumuzamo gutyo gusa hari impamvu nyinshi zigenda zitandukanye navuze indwara zo mu mutwe navuze ibiyobyabwenge cyane cyane alcohol na ziriya zindi nka za heroine LSD za marijuana n'ibindi nk'ibyo ngibyo bikunda guhagarika ingufu zituruka muri colonne vertebrale noneho zigakonsantra mu mutwe ingufu noneho iyo ubuza agapande gatoya iyo wabimenyereye byamaze kukubamo imbata wamaze kuba imbata yabyo utangira kugira imyitwarire ikuganisha ku kwiyica n'inzoga hari ikigero cya rukoremi ugeraho cyitwa gama ugatangira kuzamura ibintu by'imbamutima z'inyakibi ni ukuvuga ngo sentiment de culpability kiriya nicyo kintu cya mbere gikunda kugaruka mu muntu byo kwishinja muri kwa kwishinja utagifite umutwe wuzuye noneho ugahita umutwe utangira gukora ukomporota kugira ngo wowe ikintu gikunda gutangaza mu bantu benshi bakunda kuba bafite ibyo bibazo mu byagaragaye mu bushakashatsi nuko nyir'ubwite mu kwiyahura iyo yitonze nawe cyangwa arimo kugenda akira iyo yakurikiwe neza usanga nawe atungurwa no kumva yari ari hariya we n'ubwonko bwe bari muri gahunda yo kwikuramo ubuzima we atangiye kugaruka muri ya eta isanzwe muri complot afite complot ubwonko bwe bwirirwa bukora gahunda yo kuzakora complot yo kumukuramo ubuzima yatangiye aba disappointed y'ibintu yaragiye noneho bikaba rero bikunda no guturuka no mu mfu zavuba aho ngaho umuntu ufite ibintu byinshi yagiye abikiriza atsindagira akabika ukabona umuntu wari umugize cyangwa yakundaga yitabye Imana icyo gihe rero muri kwa kwitaba Imana ibyo byose ndibuze ko ndimo kubivuga ngira ngo nze kugira ahantu ngarukira hakaba noneho n'umuntu abana b'abakobwa cyane cyane iyo babanze cyangwa abahungu birababaza cyane kuko ni biriya gukundwa icyo bita amarangamutima cyangwa se imbamutima y'urukundo ni ibintu bikwinjiramo gahoro gahoro iyo bikwinjiramo gahoro gahoro no kubihagarika no kubivamo gahoro gahoro ntibisaba byose kwinjira mu cyo bita mu cyunamo kuba brusquement ni uko umuntu aba yaragutanze wowe kubikubera brusquement kuko undi aba yaratangiye kudodora cya kidonye mwazingera noneho rero yakizinguye mwarakizingiye rimwe birakubabaza cyane bikugabanyiriza icyo bita estime yawe bwite ugatangira kwinjira mu cyo bita depression izagera ikazahinduka amajeri utigeze ujya kuhinduka yindi ikabije abantu iyi mpamvu nyayo ituma umuntu kenshi akunda kugana kwiyahura imwe mu nyinshi ariko yibanze cyane ni agahinda gakabije kamenyerewe nka depression ako kantu rero iyo kugahinda ugerageje kugakoraho akenshi ntabwo umutwe wawe ugeraho ukava mu buryo butekereza busanzwe ukajya gukomporota muri wowe agomba kukuganisha mu rupfu rwawe nibyo nashaka kugeraho mvuga ngo buri kintu icyo ari cyo cyose haba kukwangwa haba kurwara indwara zo mu mutwe haba gupfusha haba mu biyobyabwenge byose bikuganisha mu kugabanya estime yawe mu gushakira estime yawe mu kiyobyabwenge cyangwa se mu bindi cyangwa iki muri deyeho ubwaho haganisha umuntu muri depression kuko buri muntu wese kugira ngo wapfushije umuntu wanzwe wakundaga muri relation no kuvuga ngo wapfushije rwa rukundo mwinjira muri depression haba wanze n'uwanzwe
mwese mugana muri ya depression kugira ngo uzakire no kugera ku ndunduro yo munsi yitwa akababaro karengeje agakabije cyane cyane kuba wemeye ko wa wundi yapfuye kwa rukundo rwapfuye ariko iyo rwiziritseho igihe kirekire nibyo bikubyara depression biterwa no kutemera icyakubaye ariko nanone ntiwiforsa kucyemera uragikora niyo mpamvu tuvuga ngo icyunamo kirikora cy'ubwacyo mu mutwe w'umuntu ukakira uti uyu muntu aranyaze birarangiye singiye gufunga ngo mpite nshaka kandi kana keza cyangwa se ngo mfate undi musore mwiza wapi emera ko watsinze ugende niyo ngombwa ko ugomba kubabara kubita igipfukamiro hasi urire wemere n'abaguseka bakuseke cyangwa ariko ni ngombwa ko habaho icyo bita uburyo bwo umutwe ukora ikintu cyo kubisohora muri systeme yawe muri systeme noneho cya kibi kikagenda noneho ugatangira icyo bita kongera kubyakira kongera kwakira wowe wenyine gukuramo undi muntu wari waragiye wiyajistaho kugira ngo mubane uvuga utakunda iki nkunda iki dukunda iki mukagenda muzamukira rimwe mwagera hariya akagenda zingura noneho akigendera bikagusiga rero hariya warapfuye nibyo byibyo ni impamvu rero ni nk'izo ngizo inyinshi cyane cyane ariko hariho n'abasanzwe baba bifite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe nta babarenganya abo ngabo bo icyo gihe nabo bagira ukuntu bibagabanyiriza nuzo bikabaganisha muku babandi bagenda biganiriza kuko baba bari mu isi yabo ari mu yindi monde igenda umujya muhura nawe yiganiriza yivugira ibintu agendera mu nzira imwe akambuka umuhanda ariko afite ikiganiro bagana nawe ubwe kugira ngo abihuze n'isi arimo kubona hanze nicyo bita delire hallucinatoire cyangwa se ngira ngo wenda dufite ingingo ebyiri ariko ubwo twahereye mu kwiyahura kandi nagira ngo igihe ako kagambane hagati y'umutima n'umuntu nyir'ubwite n'ibitekerezo byo kumuganisha kwiyahura umuntu byibuze akamarana nk'igihe kingana gute cyangwa se biratandukana bitewe n'umuntu biratandukana ngo azagere ku gikorwa nyirizina cyo kwiyahura navuze zimwe mu mpamvu kuko hari urumva harimo n'ababa baragiye bahura mu nzira z'ubwana bwabo barahuye n'utuntu bitwa udutoroma nk'abana bakinishijwe cyangwa se bagafatwa ku ngufu cyangwa se bagafatwa ku ngufu n'ababyeyi babo cyangwa se basaza babo bakuru cyangwa se bashiki babo bakuru bakabakoresha ibintu nyuma hazaho amategeko kugenda ukura ni kugenda ukuri ugira ikintu wiremamo amategeko uyeterwa n'abantu noneho bya bindi bikageraho bikavuga ko hari ibintu wowe wakoze bikuganisha kwa shitani ibyo rero abenshi niho batangira kuzamura ibintu byitwa ibanga ribi rizaho riteka ryose riguhondahonda rikuganiriza rikwibutsa riti wowe umeze gutya noneho ugasanga uri umuntu wowe ntujya uzamura cya cyizere uretse ko na ya toroma y'ubwayo ibiriho noneho ukazinukwa n'ibindi abandi bakunda hari utuntu twinshi tugenda tugaruka mu buzima bwa buri munsi cyangwa se kubona abantu iwanyu bakukuriye ari violent cyangwa se bamerana nabi ubwabo ndetse cyane cyane mu nda ya mama w'umuntu iyo yabwirwaga nabi hari imisemburo yohereza hari ibyo bita ubutumwa twitwa za hormone n'iki bigenda bikamerera nabi wa mwana iyo isohotse mu nda akazagenda uko agenda akura agenda mu mutwe w'umuntu agenda hazamo amakuru ayo makuru niyo agenda abwira wa muntu ati dore ibi ngibi nuko papa wawe yarameze we urumva ntabwo kaza ari akantu kadasanzwe kamumazemo igihe kirekire cyangwa se dore uko mama wawe yarameze muri iki gihe bisa nk'ibigiye gusubiza ikibazo ndimo ndatekereza birashoboka yuko iyo misemburo cyangwa se uko gutekereza gukora ikibi ushobora kuba warabivukanye kuko hari igihe ubona umuntu ukabona ari violent naturally wenda afite uwo mutima wo gukora ikintu kibi cyangwa se akora ibintu bibi ariko bimurimo si ikintu yiga ntawamurakaje ntawamugiriye nabi ariko ubona ko kuri we gukora ikibi biramworohera kuruta gukora icyiza muri psychanalyse baravuga ngo umuntu aba mubi kuko ntawamwigisha kuba mwiza ni ukuvuga ngo ahubwo kutamwigisha kuba mwiza ni uko wahuye n'ababi ni ukuvuga ngo rero
ikintu icyo ari cyo cyose tubikoresha terminology zisanzwe, burya abasaza ababyeyi baravuga ngo nta wiba ahetse kuko uwo aba yigisha wa wundi ahetse. Iyo ni icyo bita kumuha schéma psychique d'opération, ni ukuvuga ngo kumuha uburyo bw'imikorere busa nkaho bwemeye, kuko nibukiranye ko nubwo twikoramo amategeko duturuka ku babyeyi agenda aturuka ku babyeyi, ni uko isi tumerera, kuko niba ukandagiye icupa umenya ko risongoye uri umwana, umenya ko ari akantu kababara, ubwonko bukazajya buhora bukwibutsa ko nugenda n'ibirenge cyangwa se nubona akantu gashinze kuri akazakubabaza. No kuvuga ngo bigugenda biguha amategeko mu buzima. Ayo mategeko rero hakaba n'andi ya kirazira ababyeyi baguha n'ibiki. Iyo umuntu w'umubyeyi aguhaye amategeko, nabigereranya n'icyo nkunda kubitangamo urugero rwa RIB, Minijiste cyangwa FBI muri Amerika n'ahandi henshi, bibuza gukora icyaha, bibuza kurenga amategeko. Nuvuga ngo aya mategeko ni constitution tugiramo. Niryo rero ryajwe rihora ariko kugira ngo icyo ugiye kuvuga ni icyo ugiye gutuka nk'umuntu. Ukagifiritura ukavuga uti wowe ukagira inka we, kandi ugiye kubwira ngo arakagira gutya ikakwibutsa ko ugomba gufiritura. Turagahora hariho rero abo bagira ababyeyi babakunda cyane, bakabatsikamira bakababumva, abo twita ba mama poule. zamfaga abana noneho abo bana bakaba uwo mwana akagenda akora wa muntu amukorera ibintu byose. Ndavuga hari na ba papa poule amukora aho bamubajije ko bananiwe ugiye kumuganirira. Icyo kintu ni ikintu kibi, kuko wa muntu iyo agiye kuvuga uko kamere iri hanze avuga ibyawe cyangwa se akanatitira. Noneho hakaba n'undi noneho iwabo batigeze baba iruhande, bitewe wenda n'umubyeyi utamerewe neza cyangwa utahabaye, cyangwa se n'abamurera umubyeyi wadahari. Wa mwana ugasanga muri information mu byo aheraho atekereza cyangwa avuga, ni bya bindi umushumba cyangwa umukozi wo mu rugo yamubwiye birimo imyanya ndangabitsina yahuye, ibitutsi, ibiki. Noneho wa muntu akaba ari umuntu umeze gutyo, ukajya ko ntameze gutya, bimeze gutyo kugenirwa ibintu ku mwana atarabyumva. Ko umwana ni nka kamera mu muhanda, ihora ifata buri kana kariko kose kagenda. Ni ukuvuga ngo na bya bindi nibyo bihora bijya muri cyo bita inconscience. Hakaba rero na conscience ihora ishaka kuvuga ibyiza, ariko ibihora bya bindi bibi nibyo na shitani iteka ryose ahora ashaka ahoraho. Ni ukuvuga ngo rero nundi urumva nk'ibyo bintu umuntu aba yaragiyeho nabyo kubasha kubyerabora, kubikoraho neza, ngo bishyire muri ngo abihe essence mbi. Niho umuntu usanga yibanira n'ibintu adakontorora, ukagira ngo uyu muntu ko ari mwiza, kuki ameze gutya, bikakugora kumwumva. Rero n'ikintu nashaka kugora ko tugarutse kuri byo kwiyahura, n'utuntu nk'utwo dutoya usanga abantu bose muri societe basa nk'abo kugera gute. Noneho ukazasanga uri umuntu uhora ugawa, uri umuntu ko icyo ukoze kikagayika. Ukazasanga noneho wagiye umanuka cyangwa se ukazamura ikintu cyitwa ingufu nyinshi cy'icyo zituruka muri frustration, muri frustration, zikatuma uhora ukora ikintu cy'umurengera, cya kintu cy'umurengera ikagushyira kuri ritime wowe utazigera ubonera ubushobozi. Noneho ugasanga nibwo utangiye gukora. Iyo uri muri depression akenshi na kenshi nyine nibyo navuze bya bitekerezo idéation suicidaire, pardon. Iyo mvuze idéation nari ngiye gukurikizaho jenoside, ariko idéation suicidaire. Suicidaire ni ukuvuga ngo buri gihe buri muntu wari wese abatekereza kuri akenshi na kenshi aravuga ati kugira ngo kira kintu kizambeho cyazaba ntari, ariko nibirye biba biriho turabigira twese. Nari mvuze rero ku cyerekeranye n'intambara, ntangiye kuvuga jenoside cyangwa se n'intambara. Mu ntambara ku basirikare, ku barokotse jenoside, ku barokotse intambara, ku bagize gute, iyo ikintu cyari cyegereye urupfu wari wegereye urupfu, nkakwiremamo ikintu cyitwa ibanga utigeze uganirizwa muri kwa gukura kwawe.
muri kwa gukura kwawe iryo banga rikazamo ko urupfu rwawe nta muntu ujya ubwirwa ngo uzapfa Irene Karinganire uzapfa iki gihe Latifa uzapfa iki gihe cyangwa uzicwa n'iki nicyo kintu cya mbere kibanza cyangwa ukabona umuntu yapfuye bikagenda bikakujya mu iyo utabikosoje cyangwa se utagize umuntu biganiriza habaho icyo bita post traumatic stress disorder. Iyo rero ikunda kuba impamvu nanone nayo ishobora kuba yakuganisha mu kuremba gukomeye no guta icyizere no kugira gute none ukazadevelopa cya kintu bita ibitekerezo bihora bikwibutsa ariko twagize gute twagize gutya biteninze kuba bya bindi by'umurwayi wo mu mutwe wazamutse. Hari ikibazo wenda umuntu yabaza hari ukuntu dukunda kumva yuko hari igihe binaba biri hereditaire ikintu cyo kwiyahura birashoboka ko byaba biri na hereditaire umubyeyi wawe runaka ari yawe cyangwa umwe mu muryango wanyu ashobora kuzavamo n'ubundi umwe wiyahura n'ubundi muri famiye. Burya umwana mu myaka 12 na 11 intwari muri we n'umubyeyi we uwo yabonaho icyo bita isura yo kuziremamo azaba we role model ni umubyeyi we cyangwa se umuntu wo muri famiye. Ntabwo twabyita ko hari gene muri genetique ivuga ko umuntu aziyahura ngo aka kajene gakorewe kuri iyo muntu ahubwo ikiba kiriho ni composite genetique no kwanga iby'umuntu yagiye afata gahoro bikazahinduka uburyo bwo gukora bikinjira mu mitekerereze muri psychology y'umuntu bigahinduka forme yazakoresha kuko mbaye nk'urugero nk'abajapone bamenyesha ko kugira ngo asebe aho kugira ngo ubone wowe wakwiyahura iyo ni imico imwe n'imwe ibyemera ariko urusukuba ko genetically abajapone bafite gene ni composite genetique ngo nta hantu bihuriye kuba sogokuruza w'umuntu runaka yariyahuye ngo umwana azajya kura ntazabura umwana mu muryango n'ubundi rega niko tuzarangira twebwe. hari ngira ngo hari ikibazo byatera nk'icyo Karera yaravuze niba umubyeyi wanjye yariyahuye cyangwa se hari nk'izi kese zimaze iminsi umugabo yishe umugore we amaze kumwica nawe ariyahuye abana barasigaye asize umwana wenda y'imyaka 10 wenda n'umwana ashobora kuba afite imyaka 3 ariko azakora bimenye role model we yishe mama we kuko yashaka kuzamura nka papa we uwo mwana akura ate ikindira wenda mwunganiye unabikomerezeho ashobora no kuba umwana akiri muto ariko ibi byose amenyaho amarengero y'ababyeyi barayamenye amenya ko se yishe cyane ko ubu ngubu n'abato ni ibintu biba binandikwa ku mbuga nkoranyambaga yazanabibona umunsi umwe niyo babimwishe ariko urumva normal biriya ni ibintu ubundi umuntu agirwa n'abandi ntabwo umuntu avuka ari umuntu ugenda ugira amakuru amwinjiramo nk'uko kugenda ntawe ubikwigisha iyo udafite umugabo wenda ntawe ubikwigisha n'ibyo byinjira muri memoire gahoro bikinjira mu bubiko bwacu bwo mu mutwe tutabishaka tutabizi ndetse n'amakuru tubona hari amwe tudahabwa ibisobanuro akagenda akatwibikamo bikazaba uburyo umwe twakwifashisha mu gutekereza wa mwana wagize ibyago si byiza ko abaho adafite kuko ububiko bwacu bwo mu mutwe buba bumeze nk'amatiruwari buri kintu icyo ari cyo cyose buri kibitse mu mutwe kiba gifite amakurere kiba kibitse ndavuga muri appareil psychique si mu bwonko gusa kuko appareil psychique no mubiri icyakuriye ahangaha kiba cyaranyuze ahangaha niyo ugiye kukibukira hari ukiguha gitanga amasinye hari nuko ngo icyo kintu rero niba abantu barakuganirije bati ababyeyi byagenze gutya ukabera no mu binyamakuru hakagombye kubaho mu bihugu by'Iburayi abantu benshi bagomba gukoresha icyo bita bilan y'ubuzima bwabo bwo mu mutwe kugira ngo umuntu amenye icyo ashoboye icyo adashoboye amenye ibimutera bimwe na bimwe kuko hari igihe iteka ryose ubona umuntu yari yiyemeje kwibeshya kugira ngo abeshye kuko uburyo ubeshya aba yibeshya kuko abeshya abandi abanza kwiyemeza akabeshya ni ukuvuga ngo rero icyo gihe rero iyo uwo muntu umuganirije abonye uburyo bwo kuganirizwa agakora uburyo yorodona bya bintu ibiri akajagari akabishyira muri za tiruwari ze zo mu mutwe yazajya bikurura ibirimo amarangamutima ababaje irimo imbamutima zibabaje santima tuzita imbamutima niko giye mbyita bose nabyita amarangamutima
noneho emotion nizo nagerageza kwita amarangamutima kuko emotion irazamuka iza yirukanga n'amanuka ubwo nikikuje ku mutima ku kanya noneho wa muntu iyo mutangiye kumufasha kwiga kuri bya bintu akamenya uburyo bwo kubikora n'ikibi cyagiye kibaho ubu murinze kuzakoresha irya shema itari yo y'umubyeyi we wishundi bakabura ababyeyi ariko iyo umwihoreye mukazayamo ibitsindagira wa mwana agenda yayo makuru ubwonko cyangwa se icyo bita parapsychique icyicaro cy'ibitekerezo icyicaro cy'imitekerereze kibikoresha uko gishatse habamo no kumva ko wabaye uri umuntu wavutse ku bantu b'amahano wavutse ku bantu b'amahano ubwo rero kuvuka ku bantu b'amahano yego no gukomeza kubaho kenshi hari igihe ushobora kuvuga uti nanjye reka njye mbikora mbesheho abandi ndetse buriya nibwo buryo bwiza bwo gusubiza ikibazo kimwe kigoranye mu buzima ndibwira rero ko akenshi na kenshi byiza ni ugushaka ababifitemo ubushobozi atari abantu uza kubikuganiriza cyangwa se ngo agusengere ngo ibyo bintu bikuvemo ntabwo azi ukuntu biba byaragiye ikintu cyakwinjiyemo mu myaka 30 ibanga rikurimo kuva mu myaka 30 ntabwo hashobora kubaho isengesho ni kimwe mu ndanaryemera cyane umuntu wese usenga aba afite icyo bita ikivumbikisho kirema ya mategeko tugira itegeko nshinga twigiramo mu mutwe rikubuza gukora amahano urumva barakubwira ngo ntuzafate gashike kawe ukabona utwana turakuranye ntitujya dutekereza ariko iyo bigafasha ko gakenera gukunda gashobora kujya gukunda uwo hanze kakaba kanakora n'ibyo abapapa n'abamama ariko kuri gashike kiba ari kirazira ndetse agenda akabwirwa ati Allah ntabyemera ibyo bintu washaka Yesu Kristo ntabyemera Yesu ntabyemera hari amategeko urumva ni bloka za feelings akazikumva ko ari akaziha moderation nibyo rero niko kakajambo gahora kakubwira iteka ryose buri wese wagira ijambo rimwibutsa we wabaye gute ariko Latifa ibyo ni bije kuvuga ni ibyo urasekera uriya muntu kubera iki kandi yarakugiriye urumva none ukavuga uti ariko reka mbirenza nibyo byibyo ni cya kiganiro tubamo gishobora noneho rero wa wundi we ashobora ibyo ngibyo bimuvamo we ntagira ibyo bindi we asanga hagiyemo ikintu kitagira amategeko kimwereka ko no kwikuraho ubuzima ari ibintu byiza hanyuma ni iki dukunda kumva iyo twumvise nk'inkuru y'umuntu yahuye cyane cyane ngo turahera kuri kubiheruka kuba mu kwa munani kwa Makuza inkuru ngira ngo yamenyekanye aho abantu benshi ugasanga wenda abenshi nababiseka nabumva yuko ari ubugwari cyangwa se bose buri muntu kumva ko watanabikora kabone iyo byagenda gute ariko nyuma nibwo twagiye tubona imibare yiyongera Latifa nakunda kumubwira ati ntuzaseke uriya muntu kuko nawe igihe kimwe nawe byazakubaho ni iki wenda wabwira abo bantu umuntu wenda ushobora kubumva ko we bitamubaho hari abo byagenewe cyangwa se ari ubugwari mfite ubutwari ndakomeye nta kibazo mfite ukumva ko nta muntu nta kintu nakorera ngo ibibazo birenze uko ngiyewe mbikeka byanantera kwiyahura cyangwa se ushobora kuvuga ayo magambo nyuma bikazarangira nawe utsinzwe urwo rugamba yego nanjye irya nkuru yarambabaje kubera ko ikintu cyabanje kumbabaza no kubona abantu batinyuka gufata ifoto y'umuntu witabye Imana kamuhagarara hejuru sinzi bene bari bategereje imbangukira gutabara ikindi ni message zagiye zihitaho nyinshi ko umuntu ni igicucu ko ngo yari yabuze undi ngo mbega ngo ubuswa mbega ubugwari ngwese ariko ubundi ubwo umuntu wari wese ashobora gutekereza ati reka nikureho ubuzima kubera umuhungu cyangwa umukobwa ibyo bintu byaravuzwe kubera abantu ndetse iyo natekereje neza uzarebe zimwe muri byari byanditse muri turya tubaro abantu bamwe bagize iyo wihaye akanya mbere yo kuvuga ijambo ugiye kuvuga nicyo bita filtre iteka ryose nicyo nyine cya kintu cyiza cyitwa uhita urega umuntu ushinja umuntu ikintu warebye ko umuntu nawe yarakunze ubwo buzima nawe yabishaka ese kuba ngo baba bataramuhaga ibi ngibi aho yabaga kuba nukuvuga ngo haba hari ikindi kintu cyitwa angoisse de base iza igahura na biriya bikakujya kwinjiza hariya noneho ugasanga bya bindi hari ikintu bita resilience na coping ni ukugenda iteka cyose uhangana n'ubuzima wiyadaputa uko ubuzima buje ariko ugakomeza ugenda
uvamo wigira imbere. Yego se. Resilience yo ni ugukubitwa ingumi n'ubuzima, ugakubitwa ingumi nyinshi. Sinzi namwe mwarabonye akagabo kitwa Shariro karwana n'ingumi, ingumi kakagwa akongera agahaguruka. Resilience ni resarire, ni ugusimbuka ugenda wiyadabuta kuri situation nshyashya. Rero ntuyigire iteka ryose. Hari ibintu biza bikayikurura nyine nk'icyo cyizere, ikintu cyitwa self esteem. Ni ukuvuga ngo kwigirira icyizere ni ikintu cyakagombye kwitonderwa, ndetse n'ikintu cyitwa za culpability, kwishinja utuntu twinshi, nibyo bikunda kugabanya cya kintu cya cyizere. Muri cya cyizere iyo cyatangiye kugabanyuka, cyangwa se kumva ufite agahinda kagutera ikintu, cyangwa ukabirenzaho, ukazagenda ukishakira ubundi buryo, ukavuga uti none turarangije turashyinguye, ugahita winjira mu buzima. Kandi ikiriyo icyo ari cyo cyose ugirize kimara, iyo ari umuntu wawe wapfuye ni amezi 6 cyangwa 8, iyo ari benshi urumva ko bigomba kumara amezi uzamura, ariko ubundi n'umwaka. Nuvuga ngo rero muri make icyo nashaka kuvuga ngo umuntu ari we wese aba afite akantu kamwe gahora kamuderanje, kamuganisha ku kwikura. Yego. Iyo bigeze rero niho buri muntu wese duhura n'ibituzamura, haba ku kazi umuntu kubwira nabi, haba mu rugo umuntu azakakubwira amajambo, ashobora no kukubwira ijambo ryiza ariko ukaba ubona ukuntu wari kubwira wowe ukaryenterprete uko usanzwe uzi uko muvugana. Noneho ikintu kindi gikunda guca intege abantu ni ubukene, bukakuganisha nyine muri ya depression. Iyo ufite nta mutekano w'iby'ibanze, hari diagram y'umuntu witwa Maslow, ugenda ugabanyura icyizere wigirira, ubona ejo hazaza, niho rero nyine hatangira kubonerwaho nyine bya bindi byose bigukuraho kwirinda, kwiproteja no kwikunda, ahubwo bigatangira kubyara inzira yo kubihunga mu buryo bwa burundu, ugatangira gucika ku bantu, ugatangira kumvura umuntu utagize icyo umaze mu bandi, ugatangira no kwigirira isuku ku buryo bubi, imbi, usanga uri umuntu uhunga abandi bantu. Noneho bwa buryo iyo utanabufite rero bitangira guhinduka umuntu, uhita ujya iyo sinzi. ngira ngo hari ikintu wigeze kuvugaho utangira ku bijyanye na sexology, sibyo? Hari muri izi kese zo kwihora nanone, ngira ngo umunsi w'icyo twahari iki kiganiro, hari umuganga wigeze avuga ati kudahirwa n'urushako biri mu bituma n'ubundi habaho amakimbirane, ariko noneho asigaye ya makimbirane ashyira ku bantu kukicana. Urakumva wowe hari ukuntu wowe mwize mu binoza mu bantu nyine abantu uburyo babanaho. Ubwo twagiye ku yindi ngingo ivuga kwicana hagati mu miryango. Ubu turangije Latifa kwiyahura, Karera kugira ikibazo n'iki n'iki, ukabona bagushyira mu mugozi, ariko noneho byimukiye nyuma y'uriya, byimukiye mu bantu bashakanye, sibyo? Ingo z'ubu ngubu twe ntabwo wenda turi bakuru cyane ngo tube twatanga n'izo nama, cyangwa se ngo twavuga icyo tubivuga twajya tubivugaho cyane, ariko dusigaye tugira ubwoba. Kubera iki? Abantu bamaranye imyaka 10-15 ntabwo bagitana, basigaye bicana. Muri bimwe wenda mu bushakashatsi mwagiye mukora mu bantu babana cyangwa se mu mibanire y'abashakanye, ni kuki naho hagezemo icyo kibazo cyo kuvuga Karera simureke ari muzima, mureke yapfuye. Burya hari abantu benshi b'abazungu bavuga ngo kugira ngo no muri Tanzania barabivuga ngo kugira ngo uburane n'umuntu muzima waburana n'umurambo kubara n'umurambo. Rero nibyo byora kubera ko ntagira amagambo menshi ndetse ni byinshi aza kugushinga, ariko nibwo buryo bwa mbere bubaho bw'umuntu w'umugabo bwo kugira ngo uzatekereze gukora icyo bita, nanone nashaka kongera kuvuga, baratine bakunda kuvuga ngo kwica ni poroje, kwicira ubusa ni ibintu biba bigaragara ko umuntu warwaye umutwe, ari umuntu waguhemukiye bo ni urugamba burundu. Urumva rero ntabwo bakunda kubyitabira cyane, ndavuga abantu abaratini ba kera niko bakunda kuvuga kwica n'umushinga ukomeye, ugomba no kwigwa igihe kirekire. Urumva bo bawukoresha ngo n'abantu bawukoreshaga kugira ngo bahemuke cyangwa se bafite ibindi bintu bikomeye bavuga, ariko
kureba umuntu mwakundanye ukamwica nabyo urumva ko haba harimo utundi tubazo abantu baba batazi. Ni ibyo cyane cyane uwabikoze, kuko ntabwo watekereza kujya kwica umuntu nta mpamvu imaze igihe yatumye utakaza imitekerereze mizima yo kuba, kuko niyo wamutakariza icyizere, amategeko y'u Rwanda cyangwa ikindi gihugu icyo ari cyo cyose yemera ko mutacyumvikana, cyangwa se uwo muntu yaraguciye inyuma cyangwa se yaragugiriye gute, wamureka. Na jalousie hari abagira gufuha gukabije kw'indwara, nabwo ibyo bintu ibyo byose n'ababirwaye iteka ryose bakagombye bafite bakoze neza, badafite n'ibyo twakwita inzira igana mu ndwara zo mu mutwe, cyangwa se indwara zo mu mutwe zabaye indwara zo mu mutwe, ari ibintu byibereyeho, icyo gihe ntabwo yakagombye, nta n'ahantu bigaragara ko yagombye kwica umuntu. Ariko iyo umuntu yatangiye kuba umuntu wica amategeko, byo bita les antisociaux cyangwa se les criminels, cyangwa hari abantu bitwa abicanyi, cyangwa se akica mu rwego rwo kugira ngo autodestruction yimareho n'ibyo yaremye, nimareho n'ibyo yaremye, akavuga ataho kugira ngo njye muri kiriya gisebo ngire gutya, nabyo ni mu rwego rumwe rwa indirect ya suicide, agashakira impamvu nyayo yo kugira ngo agire. Ariko nanavuga harimo ibintu byinshi, kubera ko nyuma y'imyaka 25 yo hatubonye ibintu byabaye muri iki gihugu, aho umubyeyi yicaga umwana, aho yicaga umuturanyi, umuntu bakuranye babanye, ugasanga byabaye hari n'amaradiyo yirwa byogeza. Iki gihe urumva ko ntabwo birashira mu bantu, harimo n'abakibyongorerana. Nuvuga ngo rero hari inzira ndende yo kugira ngo abantu baganirizwe kubaho neza, cyane cyane nk'iyo biturutse ku cyerekeranye n'iyo abantu batarimo kwizera uko ejo hazaba, ugasanga umuntu hari ikintu cyitwa guhangayika, cyangwa anxiety, kuko ntugira hari agahinda k'ubuzima bwa none, sibyo, hakaba n'agahinda kuko utekereza ejo hazaza, ugasanga umuntu ahora ameze gutya, yewe hakaba rero n'abandi bantu nyine bagira icyizere gike muri bo, akumva yafuhira akitiratif aragiye mukajya abana mwiriya karera birirwa na buriya ntacyo bijya bigenda gutya. Madamu wa karera nawe nuko bikasanga iyo atifitemo cya cyizere, cyangwa se atakorewe ubuvuzi busanzwe bukorerwa abantu bafite icyo bita la jalousie maladie, hashobora nawe kugusukaho nka acide cyangwa se akabaho cyangwa se akaha. Ni ukuvuga ngo hari impamvu nyinshi ziganisha ko umuntu ashobora gukora biriya, ariko cyane cyane nyinshi zituruka kuko abantu bitameze neza. Aramutse neza. None se iyi nimero irimo ikiganiro batanga? Yego. Alo? Turakumva, urinde uherereye he? Mu karere ka Rusizi. Yego. Ukuri iki kiganiro kuri BTN TV? Yego. Yego, igitekerezo cyawe? Igitekerezo cyane icyo tubona, na leta nayo yareba ukuntu yaje ishaka ibihano by'abadamu. Yego. Kuko abadamu nabo babaye intebe nabo bishyiraho. Ushatse kuvuga iki? Kuko ari igihe umuntu yiyahura atari we, bitewe n'agahinda bafite. yatewe n'umugore atarigeze akagira mbere y'uko ashakana n'umugore. Hello. Hello. Nyabuna ntiwiyahure tubwire. Ntabwo ugeze agira agahinda arashakanye n'umugore, agira agahinda ashakanye n'umugore. Yego. Umugore akamutera agahinda atekereza ubuzima bwose anyuzemo, ko aribereho neza, nta kimuforosa, nta kimutera agahinda. Yego. Aho n'isi yamugoyeho nyine. None se yaretse uwo mudamu n'agahinda ke akibera mu buzima bwe? Nicyo ikibazo nabwo ribu nayo nagukurikirana ati kuki watayeho. Kandi twumve n'icyabera bivugaho. Urakoze cyane ku gitekerezo cyawe.
ariko nta muntu ndumva RIB yakurikiranye kubera ko yatari urugo. ni inshingano RIB ntabwo RIB ikurikiza amategeko kuko niba warashatse hari inshingano ugomba gukora ntabwo bagufunga. we ntabwo RIB ntikurikirana abantu ngo ibafunge gusa RIB yukurikiza amategeko ishyikiriza abantu ubucamanza n'ubucamanza buyitegeka cyangwa buyisaba nayikora n'ubucamanza ni nka FBI n'ibindi bintu byose zo ntanga ingero nawe nkuko yabivugaga we nuko abantu bahura nabo ba mbere baza kumwakira bati turatumwe turatumwe wari ibi waba warakoze tuzanye manda d'amene cyangwa se manda d'are cyangwa se tuje kumenyera ngwino utubwire uko ibintu byagenze bite kugira ngo turuke. niyo mpamvu yo ni nyubahiriza tegeko ntawo wayirenganya ariko wowe urumva nawe ubwawe hari igihe nawe nyubahiriza tegeko yo mutwe wawe iba yagucitse ariko nanone nawe iyo yagucitse yagiye bitewe n'ikiyobyabwenge wenda hari igihe umuntu asinda ya mategeko akigendera ugatanga urimo kugenda ukora ku bantu bose ucira gorari yawe ikora mu zuru ukora ibintu abantu bose ukishima mu ipantaro imbere y'abantu bose bazi ko bibujijwe icyo gihe rero nk'ibyo ngibyo no gutakaza inshingano zawe mu rugo nta n'impamvu kuko hari igihe ushobora gutakaza inshingano zawe mu rugo ntutange icyo kurya bigaragara ko uri umushomeri ariko urumva icyo gihe ho ariko icyo we yavugaga hari igihe abantu bakundana batarigize bakundana bagahita biba babana nta gihe bagize cyo kumenyana kugiranamo icyo bita desire kugira ngo umwe waruraha aze agenda yentegura undi muri ibi ngibi bagera mu rugo biba conflict biba intamba ntabwo yigeze amenya uwo ari we namuzanye ari akangaka none yambanye intare namuzanye ari agapuse mbanye intare urumva umugore ntabwo ari uko arabitende yego urinde uherereye he urinde uherereye yego igitekerezo cyawe yego igitekerezo cyanjye ni uko mu kugira iby'abagore none igituma abagabo birabura cyane yego ni ukubera nyine umugore aje ku isambu yawe none agushyizeho nasuzuguranye yego nta n'isi iwawe umuntu utangiye yego nacyo nicyo cyifuzo nabasaga byagenda gute byamera gute ngewe nkeka cyane ko nyine ni ukwemera ko undi muntu muba mwaragiye kubana aba ari umuntu ugomba kwakira muri wowe ntabwo ibyo bintu biba bikiri ibyawe n'ibikiri iby'iwawe kutamenya amategeko agenga abashakanye none no kutavuga ngo abenshi baba batanashakanye mu buryo bwemewe cyangwa se ukaniha n'intego ndende kuri uwo muntu ntabwo umugore cyangwa umugabo ari igikoresho ubuza kizaza ko kubyarira iki n'iki ahubwo ni urukundo ruba ruri hagati abantu babana ntabwo baprojecta ntabwo bakora projet y'imyaka 20 cyangwa 25 akora projet y'umwaka umwe akajya yapgradinga wa mwana ni nka contrat iri renewable ariko umuntu twaganira arambwira ati niyo wakundana n'umuntu atari umugabo wawe ureba how far do you see ureba kugira umuhe mwaka muri 2021 se reba kure kugira ngo umenye icyo uzakora uyu agize ikibazo cy'uko umugore we yaraje asanga nawe abifiteho access biba ngombwa nyine ko bahita babumwe ubundi niko bivuga we yarakizi ko azaza akaba ari umugore we ariko ibye bikaguma kuba ibye abana bakaba umugore imitungo ikaba y'umugabo none araje bigende bite undi nawe ibyo dusobanuriraga babanye batarabashije kumenyana urugero ngewe wenda na Karera ngo ndotangirwa na Karera kuko niyo turi hafi cyane umunsi ku wundi turaryamanye Karera ntiyinda narapanga gushaka ni ibintu byiza muzabikora ni byiza ariko noneho Karera ntago aripanga kuko muri projet ze muri 2020 ntago aribwo azashaka iwacu bavuga ati Fara buryo waguteye inda twamenye tutamumenya murabana bikaba n'itegeko kenshi usanga habaho igitsure cy'umuryango none Karera ntabwo anzi apari y'akazi anzi hano amasaha 8 ku kazi nanjye muzanga amasaha 8 ku kazi sinzi Karera ubuzima bwe sinzi account ye kuningana sinzi umuryango we wenda sinzi none kwa kubana nibwo mpageze nsanga uyamenye Karera mbere yahanga hasimana naryamanye nawe hamaje deje kuvamo umwana
izo ni za case twagiye tubona z'umuntu wije ubwete umubwira umugore ati nutagenda ndiyahura umugore ntiyagiye umugabo yariyahuye yari yabimubwiye kazabikora kubera iki ni cya kibazo batabanje kumenya uwo muntu Latifa bagiye guha Karera baramuzi ese babanje kubaza konsani ya Karera ko yemereye gutunga wa mugore wenda Karera afite ubushobozi bwo yavuga ati ndagufashiriza iwanyu mu myaka 2 iri imbere twabasha kuba twakubaka tukamenyana niho yambwiye ati Latifa umuntu wese waguteye inda sije kuba gushaka kugutenda ni kimwe no gushaka ni ikindi iyo bageze rero usanga ingoma zihinduye imiriyo kuko twaje gusanga hari ni case z'abantu benshi nka 50% babana kuko bateye inda umuntu anatenda rero bigenze gute yagerayo nizango usanga bahora bavuga bati burya nzagira gute nzakwikiza nutijyana BTN hello oui urinde uherereye he Okay, uwo rero ngira ngo wenda ikibazo umuntu yanabaza ni iki cyakorwa kuko akenshi wenda twabonye ko iyo tureba hanini usanga ababikora kenshi harimo ubusinzi harimo makimbirane bitewe n'ibyo by'amasambu nkuko umuvandimwe nawe yarabivuze ni ibintu byinshi cyane ni iki wenda mu muryango nyarwanda wakora kugira ngo ibyo bintu byo kwicana hagati mu muryango we byagabanuka ikintu nakagombye je nasa nkaho nagira abantu inama kuko ni byinshi cyane numvise wenda nibyo ntigeze kuvuga kuri bya nibyo kwiyakura byo kwiha inshingano zirenze ubushobozi ufite noneho zitabigeraho ugahita umanuka ukimaramo presiyo ugahita witura hasi ukaba noneho utangira kuvuga utarukunda imbere y'iki n'ibindi nk'ibyo ni nabyo binayo mechanisms zikunda kuba muri aba bantu ariko icyo navuga ko cyane nuko muri buri kana kari kose tugomba kuyimaramo umuco kugerageza kuramo ikintu cy'ubupinokyo hari kubeshya kuko kubeshya kugira ngo ubone sharume za Latifa cyangwa se ubone sharume z'uyu za Karera ni ikintu kibi mugomba guhera ku nzira nzima epi twongere kugaruka ku muco wo gukora icyo bita fiançailles umuntu muha igihe cyo kwinjiranamo kuremanamo icyo bita ubushake urukundo rw'undi muntu nukuvuga ngo gahoro icyo bita desire ukagenda umuremamo wowe gahoro ukamuremamo ariko hitunabe n'abantu boroheje kuko iyo utangiye kuvuga uti giye hari amaprincipe y'ubuzima bwawe ugenderaho ukabona umuntu araje murumvikanye ako kanya direct amayerera abantu bose hafi ya bose banyuramo kubeshya kugira ngo yigirire ntuza ariko iyo umuntu akumenye nk'ukuri bigabanya ubukana bw'ingaruka muzahura nabyo mu bihe bizaza uvuga ngo kugira ngo ubeshye Latifa nguri intare uri iki ufite iki ukajya gukodesha inzu cyangwa gutira umuntu inzu uza kujya kubonaniramo Latifa kaza akaryamamo akarambura ati ahantu ndafasha nawe urumva aribeshye kandi ubusanzwe ufite ukuntu wikomeyeho ibintu byo kwiyorohera ngo ubeshye umuntu kubera ko nawe wikenereye umuntu wa muntu wamukunze n'ibyo akweretse ikintu cya mbere cy'ibintu birashaka ku myaka yari yose kandi ibintu abandi bagezeho mu mwaka umwe Imana yibiguhaye cyangwa ugifite umutwe utekereza neza mu mwaka umwe cyangwa ibiri ushobora kubibona ibiza rero nuko wemera ukubaha wuriwe bakagunyuza mu bugeni bwawe wowe mukobwa nawe muhungu ukanyura mu nzira zikuvuna nawe mukobwa zo kwifata no kwihagararaho aho kugira ngo wibeshye ngo ndanyura hariya mudonyi mbone iki mbone urutelefone mbone nzabona ikintu kiza nzagira imodoka nziza ibyo bintu ushobora kubigira amezi 5 ubundi ugasubira ku nzira y'ikirenge iyo ukundi imodoka ukiyongera kwitura hariya hasi cyangwa se mukaza kugorangereza nyene mu isanduku ungana aho ugomba kujya gushyirwa nguko nk'ibyo navuze ikiza nuko hongera gusubira wa umuco nyarwanda wararateguye ibintu byose kwihagararaho bakagutindaho ariko nabwo ukihagararaho bigegerana n'ukuri kuko ikintu cya mbere cy'ubuzima bwacu ni ukubeshya iyo byinjiye ni nkabyo ari naho nzivuga ngo shitani iyo ubonye umuntu wagize ingorane hari ahantu yatanze kiverisiyo kibi noneho barangiza bakazavumbura cya kindi nako kiverisiyo kiza hari urundi runtu ruri inyuma rubi wowe ibyiza macingisha kwa kundi nibiba ngombwa habaho n'ubufasha bukugabanyiriza niba uri umuntu ugira umutima mubi abantu bakugerageza kureba igishobora kuba kigutera wa mutima mubi none wongera umuntu muzima yonyine no kubiganira ugize ufite umuntu wizeye biragufasha kugira cyane no kuri icyo kibazo cyo kwiyahura
uvuga nyine kwiyahura kuza ukareba umukobwa nawe none uti umukobwa umukobwa ni mwiza cyane mwagera muri sexuality ni nabyo bibazo abantu benshi bakunda guhura muri za therapy tujya tugira ugasanga wa muntu wa mukobwa ibyo ntabwo abizi nta ntibigeze ubona umwanya wo kugera wikisubirira kuri ex cyangwa se wa wundi mwahuye muri mu bihe by'itangaza akakujyana mu cyo bita mu emotion cyangwa sentiment complexe zo bita za excitation zo ku rwego rwo hejuru akakubana drone mu cyumba mwembi mukaba drone mukaguruka ntambara y'amadrone noneho wa wundi akaza yitwaye kwa kundi agiye gukomeza kukubeshya umuntu mutagatifu muri ibindi umuntu noneho ugazasanga kandi yagize bwa bushobozi bwa burenganzira kuri bya bintu byawe ugatangira kumva habaye icyo bita desespoir na deception ikakwinjiza muri ntuza muri bya bindi bituma none utongera umutwe wawe utangira control y'ibyo cyangwa se ugasanga hari naho umugabo usanga wenda cyangwa umugabo avuga ati nta kintu maze muri rugo ubushobozi bwanjye busigaye bwarananiwe uriya mugore sinkimubashije cyangwa se umugore ati yewe mugabo wanjye ntabwo umuntu yagiye ari ibihira icyo bamukundiraga yakivuyeho hari umuntu wakunda kuba yinanukira ari agakobwa keza ugasanga asigaye agenda muri rorante y'amasinye yose ya depression cyangwa kuzira abantu guhunga abantu gutekereza ko ibintu gusa nabi kwirekura gufungura byinshi ugasanga umuntu ugize cyangwa se ugasanga nk'uko nguko ukabona ati umukobwa ubyibushye gutya ugasanga karatifa kari kibere kuri nako bagukundiye wabaye iminsi ufite itama rikora ahangaha k'umubiri ukugiye n'ubu ugasanga wowe ubwawe ntukimacinga nawe ubwawe wari uriho abantu bakunda iyo meze gutyo kwitera icyizere biroroha cyane no kwiyahura biri hafi inama rero wagira abantu icyizere nicyo gikunda guhera aho ngaho nicyo kibanza inama wagiraho n'abantu bageze nko kuri izo etape none ibyiza kera nanone ngaruka ku muco w'umunyarwanda kuko ngiye mvuga bagira ngo ndashakira akazi bagenzi banjye bakorera mu Rwanda cyangwa se nanjye uzagaruka gukora mu Rwanda nzagaruka ibyiza tugomba abanyarwanda twese gucika ku muco wo gucuranwa amajambo usigaye ubwira umuntu hari ibintu ntabonaga kera ariko nsigaye mbona ku bantu benshi mubwira ikintu kuko ubanza nta mwanya abantu bakigeraho kuganira akubwira ibintu ati yo uratifa urabizi shaka kose no kuri kumana agize ibibazo ceceka sha nanjye nuko nta muntu urimo kuganira n'undi ntabwo ikiganira barayacurana twicare turi umuntu utuje yiga mu buryo bwo kumva byonyine iyo wumvise umuntu bitera icyo bita mentalisation na expression noneho wa wundi akiremamo udushusho tudasobanutse akaduha inzira n'umujyo bifatiye biboneye noneho aho byari bipfira byonyine uyu mwumvise umuntu agirira icyubahiro tukagira n'undi muco usigaye waracitse w'ibanga umuntu ava gusohoka aho ngaho uriya muntu yewe arwaye hepatite cyangwa se uriya muntu yakoze ibintu n'uriye ariko ngiriye hanyuma turi kugara ku musozi nuko ngewe nkavuga mugerageze nibyanga ufite ubushobozi hari amaseanse hari n'iby'ubuntu abapsikologe batanga association y'abapsikologe irabitanga ndetse no muri psychiatrie n'abaganga bashobora kubereka ibintu byinshi icyo udasobanukiwe wakireba ababifite hari ingaga z'abashinzwe ibyo bintu bakaza bakabisobanura ibyinshi n'ibintu bitaboneka mu bantu ariko biba biri mu mutwe hari n'igihe utazi ko bifite nicyo twabonye ko ari ibintu akenshi ubutanazi polisi y'u Rwanda iherutse gutangaza ko abantu 121 bapfuye biyahuye mu mezi 9 ashize bangana 25 barabigerageje ntibapfa ngo ntibyo babigeze wenda babageje kwa muganga birangira ariko ndagira ngo manze ngira akantu nongeraho bimaranye igihe kirekire iyo mu gihe cya commemoration ababishinzwe hafi ya bose bakwiriye kujya babanza bagategura abanyarwanda kuba bakumva cyangwa babona amashusho yongera gukora icyo bita nyiramubande mu mutwe bikaba byazamura ibintu byose kuko icyo bita post traumatic stress disorder cyangwa se ibyo navuze bihungabana akenshi biba byihishe icyo bita latence ni ukuvuga ngo bitegereje ko umuntu agira intege nkeya bikajya zari ziriya ni ukuvuga ngo abo bantu icyiza ni ukumumenyereza ko agiye kugera nk'uko abapolisi bagiye kujya
kwataka abantu babi barabwira bati mugiye guhangana n'umuntu ufite ingufu akagenda nawe yateguye ingufu ariko kwinjira ahantu hakaba ubuhamya niyo waba waruri aho ngaho hari icyo bizamura bikagusubiza muri cya gihe cyangwa se niyo waba warabiganirijwe niyo mpamvu abana harimo abana batize mu bintu bikomeye birimo n'intambara ariko usanga kubera uko yagiye biganirizwa byagiye byikora muri we noneho bikajya arasifase bikaba byatuma umuntu agira icyo bita la dissonance gucanganyikirwa kuva muri realite ugasanga arimo kugera no ngo hakwiriye kubaho ikintu kitari ukwigisha cyangwa kuganirizwa nukumenyerezwa ibishobora kuzamuka harimo kuganirizwa ibyo bintu ndetse no kumenya hari n'ubundi buryo abaganga ukuntu baganiriza umuntu bagiye kumubwira ngo ufite kanseri bamuraga ngo ye wowe byarangiye araba bajya babikora ariko si bose cyangwa se umuntu wawe arapfuye hari za serivisi zigomba kujya zimenyereza abantu amakuru kugira ngo gutegura umuntu noneho bikaza gahoro gahoro no kubwira umuntu indwara arwaye iganisha mu rupfu hari uburyo bikorwa no kuvuga ngo rero na biriya bintu bya commemoration akenshi nabyo ndibwira ko ingaga zibishinzwe zisanzwe zibikora ariko bakongeramo ingufu cyane ndetse noneho rero n'abantu bagatangira gutinyuka kujya kugira kuko niba ugiye kwa psychologue ukajya kwa counselor ukajya kwa medecin ntabwo yahera saa 2 yitaba abantu ngo azibuke ibyawe ngo azibuke ibyawe bikunaniye reba undi muntu wizera ugende uzi ko nawe ataza kukuvugiramo kuko akenshi iyo batangiye kukuvugiramo ntacyo bigufasha kandi nanone niba watangiye bakubwira ngo ni therapy ntabwo ucikirizamo kabiri nk'uko ujya kwivuza kwa gynecologue bakabona ahangombwa hawe cyangwa se kwa urologue cyangwa se kwa andrologue babandi bose bakabona ubwambure bwawe ugatinya ko kujya kumubwira akantu k'akabanga kakubayeho ngo bagerageze bareba cyangwa se ubushobozi aho ugira ingufu nkeya bareba icyo bagufasha kuko bibaho birafashwa ariko ntabwo bishobora kuba mu cyumweru kimwe cyangwa muri seanse ebyiri bifata igihe kirekire ubwo ndumva ari ibyo ngibyo ubwo wenda nka twese nk'inama wenda wagira abantu kuko ngende kujyana no kwiyahura igihe wenda uzi ko hari umuntu ufite cyangwa hari umuntu wabigerageje ibyaresiza cyangwa umuntu nabikuganirijeho wenda inama wagira abantu ni inama nagira abantu ntabwo ari ukujya gushaka amakuru kuri Google kuko Google ijugunya amakuru hariya n'ubundi bitabo biba bihari ushatse wajya no kubisoma ariko ntabwo uwabyize ushobora kumera kimwe bishoboka kuko ushobora kwiga psychology ugahinduka igitangaza muri psychology ariko uwize psychotherapy nabo tugira ibintu byinshi bitandukanye no muri medicine bagira ibintu byinshi bitandukanye nawe ntushobora kubikora ku Google nguze wumve ko bizagufasha kuvura indwara iyi ndimo kuvuga en general no kuvuga ngo abantu benshi bumva batangiye kugira utwo tuntu bagatangira kuvuga ati ngenda nshaka dukuru hariya ndebe ukuntu nzabigira ntabwo birya bigira icyo bimara ushobora kugenda ukabivugana nabe ukanabikorana nabi ndavuga muri wowe ushaka kwifasha hari n'ibindi byitwa auto-analyse nabyo ntibishobora kumera ntabwo wowe wakwikorera analyse na auto-analyse iteka ryose ugira wabyize ubigufashamo ndagira ngo rero umuntu wari wese yemere ko buri muntu wese afite icyaza n'umuhinzi abazi guhinga wowe utabibasha noneho agenda agisha inama none izo nama wemere ucishe bugufi mugende ureke bagufashe uhinduka agashashi bakuganishe mu nzira izi bishoboye cyakora ubonye hari umuntu utagira aho kuganisha washaka undi kuko hari aho babishoboye ikindi rero navuga no kuvuga ngo mubonye mugenzi wawe hari igihe biba ngombwa ko umuntu asuzugura abashobora cyangwa yumva kuba afite iyo gahunda ukabibona umuntu wacitse mu bantu wagize gute kandi urimo kugerageza gukora ibintu bitangaje uwo wamubonye ujya hari ikintu cyitwa ubujyanama burya bujyanama mwihorere kuko umutwe we uba usigaye gukora ukundi ntabwo ufite n'ukundi winterprete ibintu wowe wareba nk'umuntu ushinzwe sante mu kagari cyangwa se mu mudugudu uyo akaba yagenda akabwira
burya nubwo twahoze tuvuga polisi cyangwa RIB iyo bibaye ngombwa bashobora kuzana umuntu akakuganiriza cyangwa se bakagushyira kuri surveillance ihoraho ibyo uhaha bakabireba n'icyo ubuyobozi cyangwa se polisi maze ndavuga muri iyo bihugu nahanga kandi nabonye ko babigira aho kugira ngo hicwe umuntu cyangwa umuntu apfe wari ufitiye akamaro igihugu wa muryango ukaburarangiye ikiza bo bakora icyo bita prevention bakabana guhamagara muri uko kuguhamagara bituma nawe ujya kugira bashobora no kubaza bati ariko wagiye ukagerageza ukabaza bira muri kwa kubaza bira yawe niko ushobora kugenda gahoro gahoro mu psychothérapeute agukurura ubwa mbere urabyanga ubwa kabiri ukaba ari wo mwihamagara ubwa gatatu twese iyo tugiye kubyiga nizo nzira tuba twaragiye tunyuramo kumva usanga hari utuntu tutagendaga neza n'abandi bose ntawe ukwiriye kugira isoni mukwiriye kwemera tukajya aho dufashwa. Okay, tugushimire cyane rero Albert ku kiganiro cyiza waduhaye. Hari abantu benshi ahinduriye ubuzima n'ibitekerezo. Ngira ngo rero tuzongera n'ubundi tukwiyambaze kuko ikibazo ntabwo kirangije utubwiye uburyo kimeze ndetse n'ikibitera. Nabonye ubutumwa bwanyu ndaza kuza kubusubiza rwose nitunze mu kanya, ariko icyo twashakaga ni ukumenya intandaro cyangwa se imvu n'imvano y'ibyo bibazo tudashobora gusobanukirwa. Ngiye na Karera cyangwa se n'undi muntu udukurikiye ntabwo twari kwisobanurira ibyo bintu, twari kujye kuri Google tukabisoma uko abantu barushaho kubiseka ariko umubare wabyo wiyongera. Twatangiye tubikerensa umuntu umwe babiri, ariko iyo uganira n'umugabo akubwira ati sindatashye ko sinzi ko ejo nzaba ndi muzima bitewe n'ikibazo mfite kuko n'uwapfuye ntacyo namurushaga. Ibibazo ni ibyo ngibyo. Tuzongera rero tukwiyambaze mu gihe runaka tuzaba none dufite ibindi bibazo bijyanye. Karera bumvisha ikibazo cy'ahantu giherereye kuri drone, ngira ngo ndabe tuzakwiyambaza tuze kuza kubana none watuganirira. Tunagushimira cyane Karera abakoze kubana natwe ndetse n'abaduhamagaye namwe turabashimiye, n'abadukurikiye mwicecekeye turabizi yuko muba mudukurikiye. Iki kiganiro rero maze kuza kugikurikira kuri BTN TV Rwanda, iyo ni channel yacu ya YouTube, cyaza kuba kiriho muze kuza kugikurikira kuba batabashije kugikurira none ahangaha kuri BTN TV. Twe rero morning live turimo turagana ku musozo. Karera sezera turashimira Albert mbere na mbere, ngira ngo yakoze ibintu bikomeye cyane. N'undi munsi ngira ngo twemere nitumukenera tuzamwitabaze mu gihe azaba ari ino, kuko twabyumvishe azi ibintu byinshi cyane birenze ibikeneka. Tubashimire rero, dushimire Jules watugiraho amakuru ya sport ndetse na Irene twabanye ku banga bw'ibyuma. Njye na Latifani ku munsi w'ejo nk'ibisanzwe saa 1 kugeza saa 3. Ciao ciao.